Ikaze mu Rwanda ni nyuma y'igihe kirekire iminsi ariko itari myinshi uvuye mu gihugu cya Suède ni igihugu bakwakiriye gute murakoze kunyifuriza ikaze igihugu cya Suède banakiriye neza cyane ndabyishimira cyane hanyuma mu ekipe yawe nshya wasanze ari ekipe imeze ite ubwambere rero ugiye ku mugabane w'i Burayi ariko none n'ubwambere twavuga ko maze igihe kinini wasanze shampiyona hariya byifashe gute ekipe hariya shampiyona akuntu imeze shampiyona ni nziza bitewe na wenda niyo mu Rwanda urwego rwa hariya muri Sweden ruje kurusha mu Rwanda shampiyona ni nziza igomba kumfasha nkatera imbere nyine kurushaho ndungu hanyuma ni iki cyakugoye bwa mbere twavuga kandi kintu cyangwa challenge cyane kabisa uko wagatanga aha bisabize ndi baraka kintu cyangwa we nubukonje bwa mbere na mbere ngira nyine nubukonje bwari bunyishye bwari bimitanye nyine kwiyakira biranga ariko nimanza kumenyera ubu ngubu nsigaye mbimenyere nta kibazo uvuyeyo ejo watsinze ibitego bibiri ibitego byawe bya mbere muri championnat ni ibintu wakiriye gute ibitego byaranshimishije kuko n'ubundi nabitsinze n'umwana yarize amezi icumi yujuje anniversaire y'amezi icumi ibintu byanshimishije kandi nasabye n'imana ko ngomba gutsinda nabyumvishaga ko ngomba gutsinda nkatura umwana wanjye intsinzi hanyuma rage yari yagerageje mu Busuwisi biranga aragaruka muri aperi ubu ngubu turabona ko twavuga ko irange none uri gufata gake gake urabona ko hari icyizere rage ni iki yahinduye njya muri Suwisi mu Busuwisi nyine bambwiye ikibazo cyanjye aho kiri ngarutse mu Rwanda gikosora mashyira imbaraga nyine kugira ngo ni fizike niyo yanguye nagiye ndahindura rero nza hano muri Suwede nagiye narabikosoye mu Rwanda nyine ubwo niyo mpamvu ubona imeze neza nta kibazo ni ikipe gusanga yo Yannick ni iki byagufashije cyangwa se Yannick ari contribution Yannick aramfashije cyane kugenda ahantu ugasanga umuntu w'umwenegihugu none umukina mu ikipe imwe ni ibintu bishimishije cyane ni ibintu by'ishema kuko akenshi urabona ajya umuntu agenda mu gihugu ari wenyine agahura n'abazungu n'abandi banyafurika ariko bataziranye urumva kwiadapta biragorana ariko Yannick yamfashije kwiadapta vuba vuba cyane kabisa amfasha kumenyera umujyi amfasha kumenyera ibintu byose Yannick ndamushimira cyane aramfashije cyane hanyuma nicyo wari ukumbuye mu Rwanda umeze make wari udahari ati nangombaye cyane n'umwana umwana na madamu wabuze asubira itariki icumi ku gahunda zo mu Rwanda no kubureba kigaruka ibintu bimeze nje kugura mu Rwanda nyine ndiyo na famiye yanjye mugore n'umwana wo gusana na mama wanjye nzasaba ko itariki icyenda ntabwo waba uri gusaba ku buryo bwo kuba watwara umuryango nawe ukiturira hariya nshya abana bagomba kuza mu kwa mbere uko twavuganye n'ikipe bagomba kuza mu kwa mbere ubwo bivuze ngo kukubona mu Rwanda bigiye kujya bigorana cyane nibaza bizaba biba bigoranye rwose nibaza bizajya biba bigoranye